Ariko turagarutse aho turi kugwiza amashimwe. Wow, ni amashimwe. Turava mu bwiza tujya mu bundi. Rero mu gihe turi kugwiza amashimwe, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Turakomeje mu rugendo rwo kugwiza amashimwe. Twari turi muri kugwiza amashimwe network yanze mumbabarire, ariko abo twabanye murabona yuko Imana igikora ibitangaza. Uyu munsi nababwiye ko ntihari iri jambo, niba turi kumwe ndabategereje kugira ngo tugwize amashimwe. Ushaka ko tujyana live? Ya, ndahari kugira ngo mpakire, tubashe kujya live, tubashe kuvuga ibyo Imana yadukoreye. Tumaze kumva ubuhamya bwa Yvette uri New York, tumaze kumva ubuhamya bwa Anna. Ntabwo ndi kukubona neza. Olala, sindi kumubona neza, nshobora kuba ari ikibazo cya network, ariko bite bite ntabwo nkumva, sinkubona neza. Ntabwo ndi kumubona neza. Uyu mugeni yagiye, ngira ngo wenda ntabwo network yabaye nziza, ariko turi mu gihe ntabwo ndi bwiharire ijambo. Hari icyo Imana yagukoreye, kandi niba wumva yuko nta kiragukora wabitse biremera, maze nukuri icyo ngicyo ni kimwe mu byo Imana yagukoreye, kandi yakoze biriya naho yagiye iraza kugukorera n'ibindi. Iyo niyo twizeye rero, Imana ishobora byose. Tugiye live kugira ngo tubashe gutanga ubuhamya bugiye butandukanye. Ndumva ashaka ko tu muri bisi yacu twuzura amashimwe menshi cyane, kandi ibyo Imana igukorera burya buri wese yabasha no kubikorera n'abandi. Niyo mpamvu iyo tutanze amashimwe by'Imana yakoze, tuba turi gukoza Satani isoni. Dusigaje iminota mikeya, ndakira abantu bakeya kugira ngo dusenge, hanyuma n'ibindi byose tubiture Imana ko tubashije kubona neza yuko Imana ikora. Uraho neza? Amahoro. Amahoro, amahoro. Mwitwa bande? Nitwa Melissa, nkaba ndi umurundi kazi, nkaba ntuye mu gihugu cya Kenya. Muri Kenya? Yego. Bon, ndi umunyeshuri, nanjye nashaka gutanga ubuhamya ko naragize ikintu cyo kugwara estoma igihe kitari gito, kugeza yaho atakintu kimwe nafungura. Nubwo nashaka imfungurwa nkabibona, sinarenze ibiyiko bibiri. Yego. Ariko narafashe igihe ndasenga Imana ndavuga ati, ariko Mana mfasha, umpena apeti au moins. Nta muti n'umwe ntari bwigere ngura, ariko byari byaranze. Wow. Yarangiriye neza, iramfasha. Mu nyuma wa nashima nagiye gukirira ino muri Kenya, barangirira ibipimo, baramfasha, barampa imiti, ariko ibyo byose narabisengeye ndavuga ati, Mana wo mfasha estoma igakira, kuko yari insensitive igihe kitari gito, vraiment nk'ikintu cy'imyaka ishika kuri 4-5 ko. Uburyo wanjye avuga ati, antoko ufise ikibazo, sinzi harageze n'igihe bangirira endoscope, bavuga ati ufise ikibazo kinini muri estoma yawe. Ndashima Imana kubona yarankijije, ndabihamya cane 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 cane. Ngira ko ndakubwira ko Aline ndagukunda cane, ndakurikirana ama interview yawe ku Isimbi TV ahantu henshi, ndakunda indirimbo yawe, indirimbo zawe, na cyane cyane hari indirimbo nkunda ivuga ati warampishe. Iyo ndirimbo yo
ni kenshi nkunda kuyumviriza, hari impamvu nkunda kuyumviriza drum. Neza nshimye Imana ko ikikurinze, nshimye Imana ko n'abantu bose bashobora kuba baje kudukurikirana bafite uburwayi butandukanye babonye ko Imana ikiza. Ubu ngubu ndatekereza neza yuko ubasha kubona peti estomite kikubabaza, ariko ibyo byose Imana yagukijije. So nshimye Imana rero yuko yagukijije, nanjye ndagukunda. Kandi tubereho muri bisi kugira ngo duhane inkomezi, tubashe gukomeza dushime. Hari umuntu ushobora kuba yadukurikiranye afite ikibazo amaranye imyaka, ndarwaye umutwe udashira, ndarwaye estoma, ndarwaye mu nda, ariko uyu munsi abashije kubona yuko Imana ishobora gukiza. Ibasha kugukiza rero, ibashije gukiza wawe. Yabashije gukiza Ivete, no gukiza n'abandi. Rero iyo utanze ubuhamya, uba utanze izindi mbaraga nyinshi cyane kuri cya kibazo cya wa wundi ushobora kuba dukurikiranye muri bisi yacu yagwiza amashimwe. Uvuga ati se nanjye ku indwara nyimaranye imyaka, ariko urabona ko kwihangana kwawe byakugejeje ku butwari. Imana ikuhe umugisha cyane Ivete, ikomeze ikurinde. Kandi kino kimwe ndakwifuriza kugira ngo wongere uyibone, ni ukuri haze kwifuza k'umutima wawe. Sinzi icyifuzo ufite, ariko nakubwira ngo yagukijije ishobora no gukora n'ibindi byose. Turushaho kuyizera, turushaho kuyikomeraho. Iki cyumweru uzakirangiza ufite amashimwe, tuzongere guhura uvuga uti nanjye mfite irindi shimwe. So iyo Mana rero ikugire neza, kandi kuko uyihamije nayo izaguhamiriza. Mana iguhe umugisha. Merci. Aha, rakoze cyane rero kudusangiza ubuhamya n'abandi batandukanye. Tugiye kwakira kugira ngo babashe kuduha ubuhamya, batubwire, tugwize amashimwe. Ntegereje nk'abantu babiri hanyuma tugasenga Imana. Abantu batandukanye bari kusaba, reka dusabe Ivete aveho kugira ngo twakire n'abandi. Ubundi Imana irushirizeho kuduha umugisha. Iyo tuvuga Imana rero ntabwo tuyivuga juste muri Bibiliya gusa, ahubwo tujye tubona bimwe mu by'Imana ikora. Ibyo Imana ikora ntabwo irobanura ku butoni. Yagiriye neza Ivete, yagiriye neza Mamana, yagiriye neza Wilson, yagiriye neza twe twese turi hano turi gutanga ubuhamya. Iyo niyo Mana yawe, iyo niyo Mana nayo ishobora kukugirira neza. Ntabwo irobanura ku butoni. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwa icyubahiro. Munsi ifite amagambo menshi yo kubabwira, usibye kubabwira ko Imana igikora, kubera ko turi kubyumva ku bandi, turi kubyumva mu b'Imana yakoze ibazi, turi kubyumva. Ntabwo ari ibyo turi gushakisha hirya no hino. Ndabona Gasasira Serge niba ari buze kuturirimbira, niba ari buze kuduhesha umugisha mu buhe buryo, ariko nzi neza yuko nawe Imana hari icyo yamukoreye, nabishaka araduha ubuhamya. Halo, ntabwo ndi kubona. Halo, ya ko nakubona. Amakuru yawe kumwe muri gwiza amashimwe. La network ishobora kuba ifite ikibazo, ariko nawe dushimye Imana. Nubwo tutari kumva icyo utubwira, ariko ibyo ari byose nta cyo Imana yagukoreye. Turi kumva uhumeka, turi kumva sound y'abana, ibyo nabyo tubihereye Imana icyubahiro. Alo, alo, oh la la, ndabona ibintu byatari rwose. Hari ikibazo cya connection, ariko Imana imuhe umugisha, kandi Imana imugirire neza. Waba uvuye kuri live gatoya, hanyuma tukaza kongera kureba ko twakwakira byakunze. Okay, any question? No question yet. Turi kumwe bisi. Wilson, umuntu wo ku ruhande rwose adahari, ariko hari umuntu unyandikiye inbox arambwira ngo ese
koko Wilson byagenze gute ese koko Wilson yarababariye by'ukuri so wamubwira ukamara amatsiko mbere yuko turi busenge ko hari umuntu uri hano kuri live ya hano neza neza namubuze nabuze ukuntu mbigenza nabuze namubuze ndi kubona darkness ariko ushobora gusubiza umuntu nyandikiye arambwira ati se koko arishuwa ko yababariye arishuwa ko koko yababariye narababariye kugusi ndabivuga kuko byari bimaze imyaka byinshi cyane imyaka irenga bon kuva nkiri mutoyi nuko nabitanze mu buhamya so I think ko wabonye nawe urabizi ko ari ibintu byafashe imbaraga nyinshi kugira ngo numve ndekuye kuko muri jewe numva ko ni umuntu yambabaje numva ko umubyeyi wanjye ya yarambabaje kuko ibyo je navuga nabona yankoreye bitari byiza byarankoze ko ibintu byatumye no mu buzima bwanjye nshaka kwiyahura nagerageza kwiyahura inshuro zirenze zitatu ni ukuvuga ko byari byarambabaje so maybe umuntu ashobora kuba anzi cyangwa ashobora kuba azi ko ari ikintu yumva ko ari ikintu gikomeye atamuntu ashobora guca avuga ngo ndababariye byoroshye ariko byafashe imbaraga nyinshi byafashe umwanya munini ariko igihe navuga ngo ndamubabariye byavuye ku mutima wanje kandi kuva icyo gihe gushika uno munsi nta mutima mubi niyo mbonye mesaje yiwe rwose mba numva wow turavugana kabisa nta kibazo na kimwe ubungubu navuga ngo ndacyafitanye nawe uyu muntu ugira ngo byamugoye kuvaho ari kuzama amaboko yiwe sinzi gutumva ariko niba dukurikiye Emmanuel Cicero ushobora kukubwira kite nimba byakunaniye kuko connection yawe na Dr. ameze neza ariko ushobora kumukura ko ndi kugerageza kumukura kuri live biri kwanga ariko ndagerageza I'll try my best yakomeza uduha umuhamya witso yeah so nariko ndavuga nk'uko ubizi wowe kuko n'urugendo twafatanye byarangoye byafashe imbaraga nyinshi yavuye I think yavuye yeah byafashe imbaraga nyinshi byafashe ingufu nyinshi kugira ngo nanje ubwanje mu mutima wanje numve ngo ya narekuye ariko igihe narekuriye cyari igihe cy'Imana nyine kuko nta mutima mubi nigeze nongera kumugirira nta kumwimvira nabi mbonye telefoni yiwe mbonye mesaje yiwe it's fine ndumva ko ari umubyeyi yanyandikiye kandi ya connection ndashaka yuko uzavugana na papa tukabakira hamwe hanyuma bakabona ko bishoboka ariko ko umuntu ajya ababarira kandi bikagenda neza si byo wisoma Yeah, ndaza kumuvugisha gusengera disponibility yiwe niyaba ari disponible ndanzokubwira hama aze kuko nawe nyene kumbabarira nawe nyene rega yagomba kumbabarira kuko after all n'umubyeyi wanje ibye urumva hari bya bintu abantu bakuze baba bumva yuko maybe we ashobora kukubwira ati nabikoze je ntabona ko ndiko ndakubabaza cyangwa nabikoze ntabona ko naguhemukiye so nawe kari akantu ko kuvuga ngo iki cyana cyarananiye yaragafise nanje nkavuga ati umubyeyi yarananiye so at the end of the day je naramuhariye kandi nawe yarampariye butumeranye neza
So ndanyuzwe. Amen, amen. Natwe twese turanyuzwe. Imana imuhe umugisha cyane with so kandi turacyari kumwe nawe. Aho ari azakomeza kuduha ubuhamya butandukanye. Reka twakire abandi bantu babiri. Ati Alga, how are you? How are you? I'm fine, thank you. Turi muri gwiza mashimwe ariko dutegereje byibuze abandi bantu babiri kugira ngo dushime Imana hanyuma dusenge ko tumaze kubona yuko Imana igira neza yabikoze izogera ikore n'ibindi. Hari abantu benshi cyane ndi kubona bashaka ko tubana, reka ndebe ukuntu mwakira hanyuma tubashe gushima Imana hamwe. Turi muri gwiza mashimwe rero aho turi gushima Imana kandi tuyiragiza n'icyumweru cyose kigiye kuza. Muraho neza? Ngaho amakuru ni meza. Mwatangira mwibwira abantu badukurikiranye batandukanye, hanyuma tukafatanyiriza hamwe gushima Imana. Amen. Nitwa Iradukunda Elia. Ndagukunda cyane, ndagukurikirana ibiganiro byawe yaba kuri YouTube ako n'ubwa mbere ngukurikiye live kuri Instagram. Urakoze inshuti cyane n'umushumba wanjye Pastor Akim. Yes. N'umuhungu we nyina keyboard muri church yiwe. Wow. Imana iguhe umugisha. Amakuru yawe, umeze neza? Umeze neza, ndashima Imana cyane. Iki kiganiro tuba turimo rero cyitwa ni bus tuba twinjiyemo yitwa Gwiza Amashimwe, aho buri muntu wese adusangiza bimwe mu by'Imana yamukoreye ashaka ku giti cye kugira ngo dufatanye gushima Imana, kuko mu buhamya tubasha gukuramo imbaraga tukavuga ngo Eliya Imana yarabimukoreye natwe ishobora kubidukorera. Amen. Ok, njye mfite ubuhamya burebure ariko reka mvuge bikeya natwara umwanya. Ndashima Imana cyane njyewe mu buzima busanzwe apati ya church, muri church mba ndi umuramyi, afite church ndi umutetsi. Ndi umutetsi. Uri umutetsi, yego. Ubwo nari ndi mu kazi, tuvuye muri serivisi yo guhereza abakiriya nyine lunch, umwana ata apareye y'amenyo. Yego. Arangije umuma umwe dukorana arayisha gahunda yari afite yo kunyirukanisha. Nuko mbibonye navuga ati Mana urabizi ko niba urabizi ko nagukurikiye ntago wankoza isoni bigeze ahangaha. Ndangije ubwo nari ngiye kugabura hanze, bose arambwira ati wowe genda, ibibazo byawe ndaza kubikurikirana ariko ukomeze usenge ko nikataboneka baraza gufunga, ko agaruka yigagaza amadorari cya tanu. Nuko ndangije ndagenda nsenga ariko nari mvuga ati Mana aho ndi hose nkubona amahoro mfite, nkubona ati Mana ndabizi ko ushoboye byose uze kundwanirira. Umunsi wa mbere bahita turakabura, umunsi wa kabiri bose afata umwanzuro wo kujya kuri kamera ku checking. Noneho agezeyo bakajya bamuhisha apati yaho nari nakabitse uko kavuyeyo, bakamwereka nkajyanayo nkabika ko hari ahantu twashyiraga ibintu abantu bataye kugira ngo nibaze kubikena tubize kubibahereza. Nuko bo bakareba nkajyana ariko ntiberekane uko kavuyemo. Nuko rero bose arababwira ati rero nimba mudashobora kunyereka, nimba yaragarutse agakuramo araba ari umujura, ariko nimba katarimo kandi yaragashyizemo akamuteye kunyereka ugakuyemo, ndamenya mbihanduriza gute ibyo bibazo. Nuko rero Imana yo kabyara ikavuga kundwanirira, ubwo baza kwerekana uwo mama kwe twagiranye ikibazo ariko sinabimenye. Noneho we ambikira inzika ariko ngiye umutima wanjye numva nta kibazo mfite. Arangije ka kantu agafata agahisha ahandi hantu. Ubwo rero kuba kabone kuri kamera ukuntu yakanazeyo, ubwo nyine Imana ibintu abaye gutyo. Umutima wanjye none ashimye Imana kuko urumva ibintu byari byajemo gufungwa, byari ibintu bikomeye kuko ayo mafaranga sinari nayo yabonye. Rero ibyo ni ishimwe nshimiye Imana kandi iteka ryose mubonye umwanya ndabishimira Imana. Murakoze. Duhaye Imana icyubahiro ku byo yagukoreye kandi tubwira abantu yuko Imana ikiza akarengane. Ntabwo Imana izemera yuko urengana kubera yuko abaturenganya ni benshi, uzahura n'abakubeshyera, ariko urabona yuko Eliya Imana yamukuye mu karengane, uyu munsi iramurenganura kuko iyo bashaka bari kuvuga bati reka tumufunge, ibyo ngibyo bibazwa arimo.
ariko ndashima Imana itarimye yuko ubazwa uri muri prison ikemera muri byo ngibyo byose Imana ko yakugiriye neza kandi ndongera kuyisaba kugira ngo uburinzi bw'Imana bukubeho nawe uyu ubasha kuburanira abarengana impamvu Imana ibikoze ikintu nk'iki ikagucisha muri iryo shuri ni ukugira ngo wanga akarengane uzahagarare mu kimbo cy'abarengana uvuga uti Imana nsengeye abarengana kuko icyo gikombe wakinywereyeho uzi ukuntu bimeze Imana iri kwizere Imana iguha amavuta Imana iguhe promosiyo kandi n'uwo mama muzamubabarire kuko ntabwo yari we burya Satani namubabariye pe yes kandi guha umugisha ko wamubabariye kandi nawe izamwereke ko ari Imana y'imbabazi ni ukuri imbabazi z'Imana zikubeho wagize neza gutabarwa n'Imana nzi neza yuko hari n'abandi badukurikiranye bavuga ati ndi kurengana ndarengana ndaba ahantu ndaba mu rugo runaka ndarenganwa akarengane ni kenshi hari abarenganye kubera yuko bari kuzira yuko banze kuryamana n'ababarera banze kuryamana n'aba anti banze kuryamana n'aba bosi ako ni akarengane ariko nkunda Imana yuko itadukoza isoni kandi Imana iyo tuyiringiye ibasha kudukura ahantu ikatugeza ahandi iriya rero muri bisi yacu ishimwe ryawe hari aho ridukuye n'aho ritugejeje nzi neza yuko abantu badukurikiye bari ku isi hose ni ukuvuga ngo Satani akozwe n'isoni ku isi hose ntabwo akozwe n'isoni kubabiza ahubwo ku isi hose akozwe n'isoni niyo mpamvu rero mfashe uyu mwanya nkavuga ngo ngutwikirije amaraso ya Yesu kandi Imana amashimwe hejuru yuko uyihamije mu izina rya Yesu uburinzi bw'Imana bukubeho kugirirwa neza n'Imana bikubeho watubwiye ngo ucuranga piano Imana uzajya ucuranga icyubahiro cyayo kijye kimanuka kuko nta kindi kiduha assurance niyo turi kumva presence y'Imana kandi ijambo ry'Imana inanga na nebe twese ducurangira Imana ibihumeka byose bishima Imana rero ndagushimye ko wahisemo byiza Imana ikoresha iby'ubutwari iri joro nuryama byo mu ijuru iri joro nuryama Imana ikuzanira ibyawe byibwe amen nibasha kurenga Imana ishobora kuzana ibyawe byose ntuwongere kurenga imigisha yacu igibura Imana ikatubwira ngo nzakugirira gutya nzakora ibi Satani akabikurura bikiri mu kirera bikagenda biburizwamo ariko Imana ibasha kugukura mu karengane ishobora no kuzana ibyawe byari bifungiye aho utazi iyo niyo migisha ngusabiye abandi bose hari abafite abantu babo bazi ko barengana bari no muri prison ye bakaba bafunzwe kandi bazira ubusa Imana ibarenganure iki gihe kibi gihe cyo kubona Imana kuko tubonye yuko yabigukoreye niyo mpamvu reka kuyihamya bitatugora Imana cyane tubana rero kenshi ubutaha uzaduha ubuhamya bw'uburyo wakiriye agakiza ndabona ukiri umujene tubwire uburyo wagiye ndabufite ubukomeye bukomeye cyane rero aha muri gwiza amashimwe uze kunyandikira tugushyire kuri liste y'abantu bazatanga ubuhamya muri bus kuko ubwo watubereye driver aho tugejeje reka twongere twakire nk'abandi bantu babiri tujye mu gihe cyo gusenga ariko ibyo yagukoreye urakoze cyane murakoze cyane Imana ibahumurize amen tushimye Imana cyane ahubwo mwansobanurira iba ryari ubundi yakagombye kuba kwa mbere no kwa gatanu ariko nzajya mbishyiraho so followinga uzajya ubona post yuko one day before kugira ngo tubashe kubana muri bus ntukabure nyamuneka wasanga wari convoyeri uyu munsi kandi dusuhurize a prophet turamukunda turamwubaha umunsi umwe nawe tuzagira igihe cyo kubana nawe kuri IG live abashe guhanurira abantu yaguhanuriye bikaba cyane rwose yarabanduye birasohora turamukunda n'ubu turi kumwe mu nzu muri kumwe prophet tire abantu benshi umugisha kuko twarasenye byinshi Imana yamuvuzeho kandi ibihesha agaciro so Imana ibahe cyane murakoze cyane mama amen dushimye Imana rero yakoze kandi nawe yabigukorera ntaho yagiye dusigaje umwanya mutoya aho tugiye kwakira hanjye twavuze abantu bangahe hasigaye umwe hasigaye umuntu umwe hanyuma tukinjira mu bihe byo gusenga ariko dushimye Imana nawe udashobora utavuze ariko tuzi neza ko ari Imana yagukoreye kandi niba ibasha kubikora umuntu yaremye
ntabwo hano tuvuga abantu bo muri Bibiliya turavuga abantu turi kubona yuko yabikoreye nawe yakugirira neza kandi iyo niyo twizeye kandi twiringiye twizeye neza yuko ari Imana igikora nta mpamvu yo gucika intege nta mpamvu yo kumva yuko ushobora gutinya Imana ibahe umugisha rero ku bantu bose twabanye tugiye kwakira umuntu wa nyuma Imana idushoboze bicemo hanyuma tumwakire hanyuma dusenge umuntu wa nyuma tugiye kwakira agiye kuduha ubuhamya muri bisi yacu twakiriye abantu ndumva twakiriye abantu ariko turashima Imana ko yabikoze abatandatu muri bisi uyu munsi twari dufite abashoferi benshi ariko iraje kure n'ibindi haleluya mukozi w'Imana yashimwe wowe uratangira uturirimbira Imana iguha umugisha mbere yo kuduha ubuhamya urabanza uturirimbire mbanza kukubwira yuko nkunda uburyo uramya Imana kandi Imana igukure ku rwego igushyire ku rundi umwaka utararangira Imana igutunguze ibitangaza sibyo Imana iguha umugisha mbanje kugusabira umugisha ku Mana kuko wemera ukayiramya wemera ukumvira ijwi ryayo kandi uyu mwaka utararangira nk'umwaka utaha numva ashaka kugusabira umugisha nawe ukabura Amerika ukagenda ukiga ukajya tuvugana ibintu bitandukanye n'Imana ishobora byose nzi ko izabigukorera kuko uburyo ukorera bwanyura amakuru kandi nyirizo mbaraga niwe wanzuye ko kandi nyirizo mbaraga niwe wanzuye ko nategekewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amaha ndaryama nizigura ndategekewe kuba no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amaha ndaryama nizigura ibibazo ufite ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo intambara urwana urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo tumira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe tumira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe haleluya Imana ishimwe cyane Zebedayo ndabakunda cyane especially inshuti nziza rero tugiye gukora ikintu kidasanzwe ku buzima bwawe hari abantu turi kumwe mbonye producer Santana wakoze izindi mbaraga n'umu producer w'umwana mwiza rero ngiye gusaba abantu turi kumwe tugushyigikire nawe usohora indirimbo kwibiza amashini urabyumva gute ndabona Santana hari abantu turi kumwe abantu mwifuza yuko uyu mwana w'umuhungu yasohora indirimbo ye dukeneye new talent dukeneye amavuta mashya imbaraga nshya so you have my support ku giti cyanjye Santana ngwino hano ngwino tuvugane arimo kutwumva njyewe nzatanga 50,000 bashe gukora indirimbo sibyo reka tubone n'abandi ukora indirimbo ifite na video nduva ashaka kukubera umugisha ugasohora indirimbo nziza iri mu mutima wawe Serge akaza akagufasha kwidirectinga tugukorere video yes Serge nawe aremeye koza kugusupportinga ni ukuri muri bisi ya mashine ugiye kuhakura ikintu kitwa gusohora indirimbo hanyuma dushaka badukurikiye tuyipromotinge rero mbere Santana sinzi aho yagiye ariko turaza gufata gahunda agukorera indirimbo ngiye gushaka abandi bashuti tubashe kugukorera indirimbo tugukorere video tukubwira ngo Imana ni umubyeyi tukubwira ngo uyu murimo nubwo ugoye ariko iyaguhamagaye niyo kwizerwa hari byinshi bituvuna
byibuze ukavuga ngo nange wanyereka hari amashobora kubona imana ndakumva cyane yes Jeanne gisetsa aravuga ati you have my support abantu bibiyemeje kuguha support rero turi benshi tugiye kugufasha muri disi ya usohora indirimbo tuyirebe tuyisangize benshi nawe icyo tugusaba saba amavuta menshi iyo ndirimbo zigera hanze apfuye azazuke why not kuko ufite ijwi ryiza warahamagawe uracyari muto ndashaka kugusapotinga mbere yuko uduha ubuhamya you have support yacu 100% kandi kugira ngo tuzayironshingira muri bisi ya Gwiza Machine sibyo anytime rwose emerewe kandi si wowe ndifuza n'abandi benshi ndifuza impano nyinshi ndifuza tubona benshi badutesha umugisha ariko nawe ugiye kuba umwe muri bo sibyo ariko ugiye kubishimira turashaka kukunyanyagiza hafimye kubw'imana yakoreye abantu batandukanye bavuze n'abatavuze udufashe rwose uturirimbe uririmbe indirimbo yes Serge Rugamba nawe atanze 50,000 kugira ngo uzabashe gukora indirimbo haleluya kubw'imana romane mumara ikintu nzaririmba ariko ugasanga ntabwo abishoboye ariko wowe ugiye kuririmbira imana y'ibyo yakoreye abantu bose bari hano ugiye kuririmbira imana y'ibyo yiteguye gukora abantu bayo kandi iyo ndirimbo izakugeza ahantu kure tudashobora kumva indirimbo zacu tujya tuziripa zikadutanga kure turaguhanuriye rero kandi tukubibyemo indirimbo yishimwe igiye kuzura imitima y'abantu benshi wawe reba abatanze ubuhamya hari ababyaye hari ababonye abagabo hari abakize indwara ugende ubikusanyirize hamwe ubikusanyirize hamwe ubishyire mu meza hanyuma ubikoremo indirimbo kwanza tuzajya tubikora buri kwezi dushaka ko umujene ufite ijwi ryiza ubishoboye tumuzamure sibyo yego amen ndumva nuzuye amashimwe disi muri bisi ndumva nuzuye amashimwe kuko nzi ko hari sapoti nyinshi uri bubone Richard w'Imana uri umukozi w'Imana kandi ntabwo wibeshye ibihe nyinshi bitandukanye ariko uzaba umuntu ucara abantu bitwa ngo Habimana bemeye sapoti ahubwo wowe ikintu ugiye kudukorera tubwire nimero yawe ya mobile mani baze kuyakoherereza niko bimeze 0 7 8 55 Wilson waguhaye 30 ehe 82 34 yego 7 8 55 84 7 7 7 yego reka niga ukuntu bapininga ntabyo ndiga ariko uyu munsi ndabimenya tu bapininga gute we ego mama abantu bose bifuza ngiye imomo ye reka nyipininge uyu munsi turahe ngibi yes yes napininze nimero yawe napininze nimero yawe ugiye gusohora indirimbo abantu mwese mwifuza gufasha yaba 500 yaba 1,000 yaba 50 y'amadolari mumwohereze indirimbo ishima imana ngaho duture indirimbo mu gihe abantu bari kugusapotira nari mwisayo ibya ntangiriro mfite ambwira amagambo meza humuriza umutima ati mwana nkunda kandi nkanishimira ngiye kugutegurira aho tuziba n'iteka ngiye kugutegurira aho tuziba n'iteka urukundo rw'imana n'ukuri urahebuje
Urukundo amazina ni Richard Nahirwe. Richard Nahirwe ari kuri Momo. Yes. Okay, reka mbi aba ari byo pininga abantu bari kubinsaba. Thank you. Nanjye reka ntange ubuhamya ho gatoya. Nakuze mu buzima bugoye kuko nabuze papa nyiri mutoya, nari mfite amezi atatu. Nibwo twari tukiva muri Congo. Urumva niwe wari ufite akazi, mama yari akiri mutoya. Bibazo bigoye kandi twari tukiri bato vraiment, kuko n'uwo twita imfura yari ari mu wa gatanu primaire. Abenshi baramuzi muri True Promises yitwa Tresor. Yego. Ya bibazo bigoye bigera aho twumva ko byanze, twumva twasubira muri Congo. Dukura mu buzima bugoye ku buryo byageze aho imfura aba ariyo yiga, abandi tuba tubyihoreye. Ariko mu by'ukuri ndashima Imana ko ubungubu nasoje secondary, ubungubu natangiye university. Mu by'ukuri ntabwo ari ibintu byari byoroshye, ndabishimira Imana cyane. Ntabwo ari ibintu byari byoroshye ariko nyine ndashima Imana pe. Ubungubu nshobora kuba nanjye ndi umuntu wakambara, nshobora kuba ndi umuntu nanjye wavugisha abandi bakanyumva. Ibyo ntatekerezaga mu myaka yatambutse, ariko ndashimira Imana kugeza uyu munsi wa none. Nahishuriwe n'Imana yo kuririmba, ntabyo narinzi. Njye nakuze ntakijijwe ndi umufutboleri, ku buryo byageze aho bakajya bavuga ati se ko iwanyu baririmba wuba hehe, nanjye ubwanjye bikanshaka. Ariko kubw'imbaraga z'Imana ubu ngubu nshobora kuba naririmba, umuntu akambwira kuririmba neza, umuntu akaba yafashwa. Mu by'ukuri ibyo ni ibitangaza by'Imana. Imana ihabwa icyubahiro gikomeye kuba uyu munsi nanjye nakitwa umuntu. Imana ishimwe pe. Wow. Imana ituma umugisha cyane. Rishari arababwiye ati nabaye mu buzima butoroshye. Abantu barimo kumbaza ngo word limits, amazina ye ni Rishari Nahirwe, ushobora kohereza mobile money, airtel money. Ndishuwa yuko iyo ndirimbo bitarenze icyumweru gitaha, iyo ndirimbo turaza kuyibona. Ndumva mbyizeye kandi turahari kugira ngo tukwasite, tubashe kumva iyo ndirimbo, tuguhe advice. Dufite Serge Rugamba, Serge ari kubasubiza both MTN word limit. Mushobora Rishari mushobora kumusapotinga, murabona ko behind ryajwi Imana yamuhaye afite ubuhamya. Bageze muri iki gihugu bava muri Congo, ubuzima nako bwari bworoshye, urumva kubaho byari bigoye, ariko uyu munsi arize atangiye afite n'Imana ibikora. Nkunda mushiki wawe cyane, yaririmba ngo amba hafi kuruta umwambaro nambaye, amenyera kure ikira amba hafi kuruta umwambaro nambaye, amenyera kure ibyo nikira. Ndashima Imana ko yakubaye hafi afite mushiki urimba neza witwa Diane, ariko tuzamutumira kuri live aduheshe umugisha. Diane nawe ndumva kandi igomba kumukora mu dukeneye. You guys shine. Nari nta igomba kubaho. Ibyo Imana yakoze muri mwe biratangaje. Dore murakuze, dore mama wawe afite abakwe, afite abakazana, afite abuzukuru. Iyo ni Imana ibikora. Hari umuntu ari hano nawe akavuga ati se koko nanjye yabikora. So turagukunda, turagushyigikiye. Abantu bari kwandika ngo ntuzacike intege, Imana irakuzi. Bari kwandika ngo kuraje bro. So muri Gwiza Mashimwe tubonye umuntu ugiye kuturimbira indirimbo ya mbere, wazasanga umwaka uzarangira tuzaba dufite abantu baturirimbiye indirimbo nyinshi, impano nyinshi zikaguka. Abantu benshi bajya bambwira ngo ariko wamfashije mazamuka. Ntabwo ari njye uzamura umuntu, ahubwo igihe cy'Imana iyo kigeze ni ukuri mubasha kugera kure. Hari umuntu witwa Jeannette Gisetsa aravuga ati Zebedayo family you are blessed. Ubwire na Zebedayo family yuko you are blessed. Richard you are blessed. Winjiye muri bus yitwa Gwiza Mashimwe. So indirimbo yawe ugiye kuri
nifata bya bindi by'abatavuze burya hari abantu bashima batavuze hari abantu bashima banditse hari abantu bashima batanze muri ibyo byose re ndirimbo ya mbere izaba ari indirimbo nziza dore tugiye gukomeza kwaguka kandi ko tuzajya twaguka tugira benshi akamaro hano muri Gwiza Amashimwe rero tuba dufite ibintu byinshi bitangaje ubaye umuhanzi ubaye umuramyi wa mbere wenda tuzasanga hari n'undi Thank you so much. Then mukamuhesha umugisha. Yes. Mukamuhesha umugisha. Nabari hano Momo Airtel biriya byose nyine. When you get your blessings, please come back and praise God. Uzagaruka duhera po. Kiruko byagenze. Thank you so much. Yeah, for real. Yakongera kuvuza indirimbo nsha. Mbonye yaririmbye ngo ni indirimbo ndirimbye ngo igihe kimbanye gitoya. Komereza hariya na uririmbe reka turirimbe kuko iyo mana yatugiriye neza kandi turizera ko nibisigaye byose zabikora. Thank you so much. God bless you. God bless you. Uraza kuduha feedback uzagaruka ubane natwe tayarisha indirimbo ushaka ndusenge n'ukuri nabonye imana yuhu simbisi. Ndahimbisha impundu nyinshi agakiza ke kamuyari kondusha kumwegera maso yanjye araruhuka andirikira ku birenge byiwe amagambo amubwiza mutima wanjye uramukunda mutima wanjye uramukunda. God bless you so much. God bless you, my brother. Imana iguhe umugisha kandi igutunguze ibitangaza. Iki cyumweru kikubere icyumweru cy'umugisha, kikubere icyumweru cyo kurindwa ndetse na mashini. We love you so much and support y'abantu benshi cyane bari aha ngaha ugiye kugenda uyibona. Imana iguhe umugisha. Yes. Imana iba umugisha cyane. Twari turi kumwe n'umukozi w'Imana Richard muri Zebedayo. Mwe mwese mumushyigikiye Imana ibaho umugisha. Mwe mwese mugiye kumwohereza mobile money Imana ibaho umugisha. Nuzajya umubona aririmba ujye uvuga ngo uyu nguyu ni umurimo Imana yakoreye muri njyewe. Ibi ni bimwe mu byo Imana yakoze, ibi ni bimwe mu byo Imana yanshoboje. Ni ukuri hari igihe twicara tukavuga ngo se ubu ngubu iki ngiki Imana inkoreye nayituriki. Nta kindi yakwitura kubiba mu mwana nkuriya, gutanga support mu mwana nkuriya. Imana ikongerere wowe wishimiye kugira icyo wamufasha akabasha kuririmba iyo ndirimbo izagufasha, izafasha abazagukomokaho, izafasha abarwayi, izafasha abaryohewe, izafasha ababihiwe. Yo mana we urakoze we wifuza kumufasha uyu munsi amashimwe yacu cyangwa ituro ry'uyu munsi reka turigenere Richard Nahirwe. Imana imuhe umugisha kandi n'ubutaha tuzakoreshwa n'ibindi byose. Tuzazana impano nyinshi, tuzabona abaramyi benshi, tuzabona abahimbaza Imana benshi. Oh my God. Imana iwe umugisha. Mwakoze kubana nanjye. Hari abantu benshi cyane bagishaka ko tubana ariko amasaha n'umwanzi nyine w'ibihe. Tugiye gusenga Imana. Aho nakubwira ngo fata ibikuremereye byose, ufata ibikugoye byose kandi turasengera mu cyanditswe kivuga ngo uba mu bwisho bw'isumba byose azahora mu gicuru cy'ishobora byose. Nta handi hantu dushobora kuba muri iyi minsi. Murabona ko ibihe ntabwo bimeze neza, ariko nubwo narangiza tugiye gusenga nababwira ngo twirinde COVID-19. COVID iri kwitwara abantu benshi batandukanye, iri kudutwara abantu bacu, ariko ndabinginze mwokabyara mwe mwirinde, mwipimishe, dusenge, ariko twirinde dukarabe mu ntoki, ingendo zitari ngombwa tuzireke, ariko dusenge cyane kugira ngo kino cyorezo kiveho.
kuko dukeneye gukora dukeneye kongera gutaha ubukwe ni ukuri kandi ntitugire ubwoba kuko iyo tugize ubwoba biducana intege z'umubiri n'iz'umutima muriteguye kugira ngo dusenge reka dufatanye rero dusenge ariko mu gusenga kwacu turatangira n'ishimwe dushima Imana yuko hari ibyo yakoze iracyakora ntaho yagiye ni Imana y'imbabazi reka dusenge dufatanyirize hamwe gushima Imana kandi Imana yo mu ijuru ibarinde kandi ibagirire neza Uwiteka Imana ikomeye ndagushimye nguha icyubahiro cyane y'ukuri Imana ivuga bikaba ndagushimiye yuko imbabazi zawe ziduhoraho kuko ijambo rye ratubwira ngo dusezeranije imbabazi zawe urakoze kubw'imbabazi zawe urakoze kubw'umugoroba mwiza urakoze yuko wemeye ko tubana na bene data Mana tuguhaye icyubahiro ku byo wakoze hari abatanze ubuhamya bavuga hari n'abatanze ubuhamya bicecekeye hari n'abafatanyije n'abandi gushima hari n'abatarasubizwa ariko mwami wagiriye neza bakavuga ngo kubera ko wabikoreye bariya natwe turagushimye mwami ibyo byose turabizamuye ku ntebe yawe tukubwira ngo icyubahiro n'amashimwe bibi byawe turagushimye rero kandi tukwijejejwe cyane nuko ushobora byose nsenge y'abarwayi nsenge y'abafite ibibazo nsenge y'abaremerewe nsenge y'abashaka kukubona nsenge y'abashaka kukwakira kubera ko uyu muntu akwakira umubera umwami n'umukiza kandi utanga inkomezi utanga kuruhuka mwami Imana nziza ibyo byose bitanga iki cyumweru rero twitwikirije amaraso yawe imbaraga zose z'umwanzi tuzihindiye ubusa mu izina rya Yesu imbaraga zo kwica kwibwa no kurimburwa izo zose tuzihinduye ubusa ahubwo twamamaje cyangwa twimitse umugambi w'Imana aruvuga ngo nzibyo nibwira kubagirira ngo ni byiza si bibi ngo kugira ngo bareme mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma mu izina rya Yesu Kristo natuye ubuzima natuye kugira neza natuye amahoro ijambo rye ravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye ntabwo nzakena ntihagire ukena amahoro ntihagire ukena ibyishimo ntihagire ukena affection hari abari bonyine haba ari kure hirya no hino hari abababaye hari ababuze ababwira ko babakunda ariko uri Imana ishobora byose bagendera abo bose ugendera imitima yabo ngo uhaye icyubahiro y'uko ugiye kwigaragaza mwana bose mbatwikirije amaraso yawe babeho ukureho amaxida ukureho impfu ukureho ibyo byose bibi utanga ubuzima kandi buri muntu wese wadukurikiranye mu mugisha kandi umugire neza ngo tuzongera guhura tuzongere tugushime kuko nicyo twaremewe twaremewe kugushima no kuguhimbaza turagushimye ko wabanye natwe ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bibane natwe iri joro dutunguze ibitangaza byawe ikirushijeho tube hafi kurusha imyambaro twambaye kandi ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bitwomeho uyu munsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha I love you guys tuzongera dusubire vuba cyane nzababwira Imana ibagire neza kandi Imana ibandindire Wow. Imana ibahe umugisha. Ah, okay. Hari abantu turi kumwe bambwiye ngo baturi indirimbo yitwa Ndamahoro, umukozi w'Imana Kadema Zimpaka ikuri YouTube muyirebe kandi ndayibatuye kuko mufite Ndamahoro. Amen. Wow, Amina. Imana ibahe umugisha cyane. Dore ijoro birakuze ngendana nanjye indirimbo yitwa Ndamahoro kanyibandikire mwishake kuri YouTube mwirebe dore ijoro birakuze ngendana nanjye Yeah.
ufuzi imana akadema zimaka twarimba indirimbo kubera indirimbo y'ibihe byose ndifuza ku tejwi ryawe rimumuriza vugana nanjye vugana nanjye mari vugane nawe muri uyu mugoroba ndifuza ku tejwi ryawe rimumuriza Rubura chakora Ume kujama sinzine Ibindusha shizimbere yawe mana Kuko ngufite ndama Yes, God bless you. Iri kuri YouTube muirebe kandi komeze baheshe umugisha. Imana ibahe umugisha tuzasubira vuba cyane. God bless you. Bye-bye.